amafaranga twakwa ntago twerekwa ibintu yakoze nuko ngo mbere na mbere batwatse amafaranga y'amanimero ayo mafaranga y'amanimero yaragiye ariko nimero na nubu wababaza ngo iri soko rifite imiryango ingahe nta wayerekana bitewe nuko hari aho basimbutse kandi amafaranga yarariwe barongera batangaga amafaranga y'isoraje 5 kuri nomero ngiri soko ryo mu miduha ryafunzwe igihe kingana n'amasaha 2 mu masaha ya mu gitondo ubwo twageraga muri iri soko twasanze ryongeye gufungura imiryango barimo gukora nk'uko bisanzwe ariko ntibyatumye abarikoreramo badashyira amajwi yabejuru bagira bati nge nabyumvishije ariko ntago nari mpari mageze mu kanya ngo bari barifunze bari mu nama iri soko ryaka amafaranga menshi ariko ntago tuzi icyo bayakoresha kandi buri munsi barasoresha ariko ntago tuzi icyo bayakoresha ya twenge nahageze nageze ku marembo y'irya nsangarira funze abasekirite bari ku marembo bahita bambwira ngo inama ngo ya gitifungure kubera hano ku matwarete turazenguruka tubasangaye ejo bundi baraza batwaka amafaranga yo kugura kandagira ukarabe perezida w'isoko yatubwiraga ko ari kutwaka amafaranga ya kandagira ukarabe kuri buri rembo agomba kuhashyira kandagira ukarabe yigurira kandagira ukarabe imwe andi nimba yarayagize gute nta wamenye bivuze ngo ayo bari kutwaka kudutegeka uyu munsi ntibakayatwatse bitewe nuko kandagira ukarabe nta ziri mu marembo ahubwo iri soko ntago umuntu yarikoreramo ngo abone amafaranga urajya kuri tuwarete ugatanga amafaranga wakwinjira mu isoko ejo bundi bari barifunze ngo turagura amazi n'isabune byo kujya umuntu yinjiraga karabe batanze dutanga ijana nabwo bari bashyize none ubu bashyizeho nanone ngo kugura iri soko murabona twarikoreramo gute kandi dusora tutanga imisoro buri munsi baduca amafaranga hari n'abatubwiye ngo kandagira ukarabe ziri gukoreshwa ngo harimo amazi y'ibiziba byanashoboka kuko nta bugenzuzi buhari niba umuntu nanarimo nazo ziranasa nabi ubwazo ariko amafaranga twarayatanze buri muntu wese n'ishyirahamwe ry'abakarani ryatanze amafaranga nimba tubaha amafaranga bakayagira gute bamenye ko natwe dufite abana duhahira ntago twaje kubahahira nta kintu batubwira twanamubajije ngo ayadusubize byibura tuyahereho tugurizo perezida w'isoko kuko imiryango uko ari itatu twayiguriye kandagira ukarabe kandi ni ukuvuga ngo umuntu yinjiye ku muryango akarabye ntabwo byaba ngombwa ko agera ku muryango wanjye ngo akarabe cyangwa agere ku wuyu akarabe ntabwo ibyo byaba ngombwa ariko kubera ko nta kandagira ukarabe ziri ku marembo ziri ku irembo rimwe riri ku irembo rimwe rya hariya hirya muri buyibone nayo ntabwo rero byaba ngombwa ko umuntu yagura kandagira ukarabe uwo ari we wese kandi twarayatanze muri rusange barayatwatse nta n'umwe utarayatanze ubuyobozi bw'iri soko buvuga ko batazi uko amafaranga akoreshwa ngo ari abafite imyumvire bita ko ari mike nitwa Mugisha Jean Bosco ninjye muyobozi wa isoko rya Rugarama ari ryo bita Miduha niyo mpamvu inzego zose zahagurukiye icyo gikorwa cyo kugira ngo buri wese yite ku isuku areba na mugenzi we ukora ibidakorwa kugira ngo amushyire mu murongo izo kandagira ukarabe nk'uko mubibona nk'abo mwageze ku muryango w'isoko zirakoreshwa n'abantu benshi kwandura zirandura mu gihe kitarenze iminota 30 kandi hariho abashinzwe kuzitunganya rwose n'abashinzwe kuvoma amazi ngira ngo nimuze guca mu marembo murabyibonera atari ibintu byo gusa nk'aho mubona ari amagambo tuvugisha gusa ibikorwa nibyo byibwivugire abacuruzi bose ubu ngubu bashishikarijwe kuba buri mucuruzi wese akwiye kugira isuku aho akorera kandi bikaba ngombwa yuko agira kandagira karabe ye agakarabya umukiriya wese umugannye niryo tegeko twashyizeho uyu munsi imisoro bavuga akenshi habamo ubujiji ariko hamara no kutumva umusoro barayitiranye nk'ubu abadamu bacuruza imboga hano hasi babaka umusanzu w'isuku wa gurune ugakusanywa na gurune hakaba imisoro ya leta ya Rwanda reveni n'umutekano iyo ngiyo bayaka abantu bafite ibitanda bakora kuva mu gitondo kugera nimugoroba biragoye kuba wakwirinda iki cyorezo cya coronavirus muri rino soko rya Miduha kubera yuko nubwo abacuruzi basabwa kugura amarukoro cyangwa se bagashaka za kandagira ukarabe kuri buri mucuruzi bamwe muzo barimo kwifashisha n'ibijerekani byagiye biterwaho amarobine aho umwe aza agakaraba undi akaza nawe agafungura ya robine agakaraba bivuze ko uwaba asize yanduje yakongeza abatari bake gusa ubuyobozi bw'iri soko buvuga ko bugiye gukaza ingamba z'ubwirinzi bw'iki cyorezo kubera yuko ngo babona ko nabari ikibazo kibahangayikishije BTN TV mu isoko rya Miduha ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo ndi Ndahiro Valence Papi.
Umuhanda vunga Musanze, Musanze vunga ni umuhanda ukunze kugendwamo n'abantu benshi cyane cyane abaturage baba bagiye kurema amasoko atandukanye harimo isoko rya vunga n'irya Kinkware yose akora kuri uyu muhanda. Nyuma yaho uyu muhanda wongerewe n'imodoka nshya zitwara abagenzi bakoresha uyu muhanda, abaturage bakoresha uyu muhanda cyane cyane baza guhahira mu masoko ya vunga ndetse na Kinkware baravuga ko babyishimiye, cyakora ngo bakaba bahura n'ibibazo mu gihe bafite imitwaro kuko ngo izi modoka nta myanya zifite yagenewe imitwaro. Aha bakaba basaba ko hashyirwamo n'izishobora gutwara abagenzi ariko zifite ntahagenewe gushyira imitwaro yabo. Hano haza umurongo w'abantu bafite imitwaro. Iyo mitwaro rero yibuza hijya bari ikibazo. Kwasteri ntiyatwara iyo mitwaro. Ariko kwasteri ni nziza ariko ku muntu udafite umutwaro. Umuntu ufite umutwaro rero ararabangamirwa kubera ko nawe azaba ari guhahira abantu. Ufite umutwaro ari kubangamirwa ariko ugenda n'amaguru nta kintu afite biri bizihuta. Ni nziza imodoka baduhaye ariko ntawo gutwara imizigo ihari. Bakore n'izi mitwara imizigo. Wenda badukorera mu rwego kugira ngo za modoka n'aba bantu bari kwifuza iki ko imizigo yabo ibasha kugenda neza ni uko bagira gute bashyiramo ahubwo zino modoka za ritiko. Kuko urabona nizo zishobora kugira gute gutwara imizigo y'abantu abantu bakagenda neza n'izi modoka zikagira gute n'abantu bakabasha kugira gute bakabasha kuba bagenda nta kubyigana n'imizigo n'iki n'iki. Icyo dushaka ni ukujya baduhereza imodoka zizajya ziradutwarana n'imizigo yacu. Nk'ubu ngubu iyo urangije guhaha ira kwa steri iraza igafata umuntu ufite akazi ko gake gatoya twebwe dufite imizigo myinshi tukaba twasigarangaha. Muri kwa steri nk'iyo ufite umuzigo ntibagutwara. Wapi ni ugutegereza na kuntu urahavigiye ufite umuzigo ukava mu gitondo ukageza nka saa 12 utarabona ikigutwara kubera ufite umuzigo. Icyo nzi cyano muri vunga ko ufite umuzigo w'ibijumba n'igitoki byo ntabyo bya biratubongamira pe. Kugira ngo umuntu agenda afite umuzigo ntabwo byo nimworoheye. Ariko zakagombye kuba mu ziga twa abagenzi bari kugenda bayifuri badafite ikintu ariko akabona abandi n'izindi modoka zitwara abagenzi bafite ibintu kugira ngo impande zose zorohe. Kuko tuba abanyarwanda ari guteye imbere kubera ibintu ntabwo tuba abanyarwanda ari guteye imbere nta kintu dufite. Koloneli Twahirwa Dodo ni umuyobozi wa Jari Investment Company ihuza amakoperative yo gutwara abagenzi harimo na RFTC ikorera muri uyu muhanda. Avuga ko wongereye imodoka zitwara abagenzi muri uyu muhanda mu rwego rwo korohereza abawukoresha ariko ngo mu gihe cya vuba bagiye gushyira muri izindi modoka zifite ubushobozi bwo gutwara abagenzi zinafite imyanya yagenewe kujyamo imizigo. Rwose kose iki kibazo cya vunga ngira ngo izi modoka babaye 9 zigiye kukemura icyo kibazo kiri kizavunga n'ahandi hose ku kibazo cy'abagenzi no kujyana imizigo yabo. Ikindi cyatuye gukora n'izindi modoka nini turi zingizi za basi zirimo za kokezi nazo minisitari zigiye kuzigura tuzongeyemo zatwara imizigo yabo nabo bakajya mu modoka hejuru imizigo iri hasi niyo tugiye kubikora vuba kandi ntabwo bizatinda cyane. Mu minsi ishize nibwo mu mihanda itandukanye iva cyangwa se ijya mu mujyi wa Musanze hongerewe imodoka nshya zitwara abagenzi mu rwego rwo koroshya urujya n'uruza rw'abagenzi bakunze gukoresha imihanda inyura muri aka gace kiganjemo ubucuruzi ndetse n'ubukerarugendo. Gaston Nirembere, BTN TV mu karere ka Musanze ho mu ntara y'Amajyaruguru.